Así Nubwo mfashe uwo mwanzuro ndi mu buvumo. que yo voy a muerte. Mbwira umupangu wawe noneho wose tuwukorane. Ndi kumva nanjye nashyushye, arashaka gutangira kubaho nk'abasazi, abagabo nk'abanyamashuri. Yes. Ataryoherwa n'ubuzima nka kumwe mbayeho nyine, gake gake, ntwara ibintu gake. Es que en cualquier sitio que esté a 300 metros de la superficie hay escaleras de emergencia. Ubwo bubatse ubuvumo bungana gutya, ntago bari gusiga inzira isohoka. Señalizado como ir a la cúpula. Hari ahantu nabonye ikimenyetso. Está señalizado. Ahantu hose hari ibimenyetso. Kuri gym hari ikimenyetso, kuri spa hari ikimenyetso. Que hay escaleras. Bivuze ngo ahantu ho gusohokeraho ibanga Ese ni si. ahantu bahishe Está impedido por algo. kugira ngo birinde akavuyo cyangwa se umuntu wahavumbura. En uno de los ángulos ciegos encontré Ubwo nakomezaga nzenguruka mu makorodoro, hari ahantu yabonye akantu kameze nk'ikimenyetso. Arebye koko niho hari inzira, nahavumbuye. descubierto que solo hay una escalera Nabonye umuryango wo gusohokeramo mu ibanga rikomeye. tras una Ni escalier, ariko ziri mu ki? Ziri mu rusenge. maniobra de distracción. Tugomba gushaka ikintu kibarangaza. Golpe de efecto como que. Ni ugushaka ikintu gisakuza. La atención del staff. Tugomba gushaka ikintu gituma abakozi barangara, Yo sé. ukabona igihe cyo gucika. Uwakora bombe, sinzi gukora bombe. ¿Te vale? Uratekereza icyo umukobwa azi gukora bombe? Nakora bombe ngaturitsa abantu cyangwa ikintu bakakirangarira, wowe ukahita ucika ugasohoka. Hakuno ino hari uri hano. Es estupendo estar aquí, ¿no crees? Umukecuru yanyweye ibiyobyabwenge, yanyweye amafuri, ari kwibona yageze ku isahani mu byatsi. Había visto. Na wa mukobwa yamuhaye udufuri. El tiempo se ha detenido. Urebe, umukecuru yafashe ibiyobyabwenge abiha umukobwa urwaye nawe. Me pasaba el día yendo y viniendo del hospital al consejo de administración. Pero ahora no tengo que preocuparme por ninguno de ellos porque Najyaga nzenguruka mu cyumba ntanga amategeko muri kampani yanjye, none ubu nta muntu ngiye amategeko. Ni abakire none, bose ni abakire bafungiye hano. también esta pluma escocesa. Estás tan bonita. Biriya byatsi rwose turyamyemo ndabona bikubereye. Byahese ko ari amafuri banyweye. Ngiye kuva kera nkunda abagore. Me iba a costar mucho más seducirlas.